Reka nongere mbasuhuze nshuti mwe mukomeje gukurikira ibiganiro bya Royal TV yabateguriye. Nk'uko maze kwimenya rero buri wa kane no ku wa mbere tubagezeho fashion, turebera hamwe imyambarire itandukanye n'ibindi byinshi bijyana n'imyambarire. Uyu munsi rero tukaba twanyarukiye hano kwa Rwangura cyangwa ahantu bakunze kwita kwa Fizz, tukaba tugiye kurebera hamwe imyambarire itandukanye y'abahungu. Ni style nyinshi nziza abahungu baba batazi ukuntu bashobora kwambara bakajyanisha, ariko nabyo birashoboka. Ntimucikwe rero, muri kumwe nanjye Sauda Gwiza nk'uko biba bisanzwe, gusa ntabwo ndi njyenyine, mfite n'umutumirwa wacu akaba ari Jire Karangwa ugiye kudufasha kwerekana imyenda. Ngirango muri kubyibonera ko yambaye neza cyane kandi mu buryo bworoshye atari ibintu birebire, ariko kugira ngo ya style ye ize kuba complete cyangwa se aze kuzuza ya style ku buryo bwiza, ashobora gushyira ingofero. Hari uburyo burire bwo kwambaramo ingofero, hari ukwizana imbere cyangwa se kwirebesha inyuma. Nibyo tugiye kurebera hamwe ukuntu wakambara ingofero mu buryo bubiri butandukanye kandi ukambara neza cyane. Hari uburyo bwa mbere bwo kwambara ingofero gutya uwizanye imbere kugira ngo ibe yakurinda izuba se cyangwa na style yawe ikomeze gusa neza cyane. Kugira ngo nawe ubyibonere ubundi buryo bwa mbere bwiza cyane ushobora kwambaramo ingofero yawe kandi ugakomeza gusa neza cyane bijyanye n'imyenda wambaye. Reka turebere hamwe uburyo bwa kabiri rero wakambaramo ya ngofero yawe. Nabwo bwari uburyo bwa kabiri ushobora kwambaramo ingofero yawe ukajyanisha n'imyenda wambaye. Ngira ngo mwabibonye ko kuva ku rukweto kugeza ku ngofero yambaye neza cyane. Ntabwo ari ibintu byamuhubukiye, ni ibintu yagiye ategura, isaha, urukweto, agapira, ceinture, byose bikaba bijyanye kandi ari byiza.
kugira ngo mwabyiboneye ko kwambara neza biguha agaciro kandi ugatumusa neza. Nubwo waba uri umuhungu ukavuga ngo ntago kwambara ntago bindeba ngomba kwambara uko mbonye, ariko ntago ari byo. Burya iyo wambaye neza ugaragara neza. Nkuko bisanzwe rero mwari muri kumwe nanjye Sawada Gwiza, reka nkomeze kubararikira gukurikira ibiganiro bya Royal TV yabateguriye. Imana ibarinde.